Ni ugeze mu rukundo icara neza fata amasomo. Filemo yanyandikiye in 2021 ariko ntabwo nayibonye icyo gihe. Najyayo nanguteguza inamba, najyayo mbonye ko mugera hose nazuyaza, najyayo ugusuga ukumbura ni nko gusara, najyayo byageze nankandikiye mu ijoro saa kumi z'ijoro. Twakire umwe mu bagabo b'impirimbanyi ya showbiz n'umuziki nyarwanda muri rusange, akaba ari kumwe n'umusore aherutse gufasha mu ndirimbo witwa Phil Emon, Uncle Austin. Ikaze muri Sunday Choice Live. Murakoze cyane Phil. N'amahoro. N'amahoro. Nari ngiye gusoma. Namwe. Natwe ni fresh. Nagiye gusoma ijambo ryanditse ku mupira wawe mbona birancanze. Bitewe n'uko studio yanjye ishyushye nanjye nambaye neza bituma nkuramo n'umupira. Ariko aho ngaho ndabona nabwo ni fresh cyane. Aho ni fresh noneho. Nabyo ndabona ari sawa. Meze bite cyane, amahoro kabisa. Kaduha ikaze mu kiganiro rero. Muha ikaze Dani Rurema. Dani ikaze mu kiganiro cyacu. Ariko urabizi ko ari umunyamakuru bimazemo igihe kinini. Ariko yigeze kutubwira ntukamwita umunyamakuru ngo presenter nta kinyarwanda gihari. Tubyita gutyo nuko nahenda opusiyo nahenda opusiyo ubona ababuroga niba zitwa abanyamakuru ni nk'uko elementi tumwita producer ariko burya producer ni ikindi kintu. Please ababuroga ntagara abanyamakuru n'ababuroga icyo kinyarwanda ze ntuzi kukibura ikintu cyose ushaka kugishyira mu kinyarwanda mu Rwanda. Hari ibintu bitavuye ino bitagomba hari ibintu bitavuye ino bitagomba kugira ariko kuva byarahageze dukwiye kubishakira ururimi kugira ngo nyine mubere boko n'ubyiga ariko ubwo niyitwa Filimoni ko ari uko wagafinyeho kakazana mu mujyi ubuze Filimoni niko Filemoni ni ikinyarwanda mu kinyarwanda nyine ubwo ni Filimoni. Ufite agaherena ku zuru? Oya ni agahere. Jya witandukanya na ba Phil b'aba millennials, ba Phil b'aba Gen Z bagomba kuba bafite utuntu ubwo uzirirwa urishyiraho iherena. Oya kavaho ni uko katarakira neza. Nakaje gutyo nanyuze ngo ni akantu gahoraho. Wambaye ishati nziza kabisa, kora no kuri gitari twumve curangemo gakeya akantu wumva Austin nawe ari buririmbemo. Nawe uririmbemo ese ubwo nkanajyayo wabasha kuyicuranga? Amasomo wabanje ugacuranga kanajyayo amasomo tukagakurikiza. It's the same song. Ako kagitari mukankire hano muri returu nibyo byabasaba nkanakumva. Anko bufateho twumve. Nayimenya hari nakabuza, najyayo nanguteguza inamba, najyayo mbonye ko mugera hose nazuyaza, najyayo ugusuga ukumbura ni nko gusara, najyayo ya byose wihagararaho n'ibikunda igihe ari kure iyo mbonye ibimunyibutsa nibwo ndetse imitima kubi uyu mwana yasigiye iyo tumwira murana
haseko hey umute nanje nimu nibutsa byo ningitibi biko mutima yanje ya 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 mbaye menya kwari najayo nihuta cyane kabisa nta gushidikanya na musanga aho yari hose ndirimo ndayikunda cyane hako thank you Filo uzi gucuranga gitari se fi warabyize ni ibintu ni ibintu ni igishije ariko mu internet internet rega zirakora rero iyo shuri rigezweho internet zirakora kabisa bazi ukuntu umujama ashobora kwiga gucuranga gitari akabimenya kuri urwo rwego nazo buranye nabi akoresheje waratinze Ei, ubu bigiye cyawe cyararangiye. Oya rato. Ntabwo yabakibimenye. Anko wamukuye ese Philemon. It's a short long story. Short story. Ngufinde. Se ni short ningufi kane nene. Fiu rero. Kuvuga fi nka jani fi. Philemon yanyandikiye in 2021. Ariko nago nayibonye icyo gihe. Urumva umuhanzi wari wese yakoze ibintu they keep looking out for connections kugira ngo ibihangano bibi bigere ku bantu so rimwe 3 weeks ago nani ugari cyera kwa kundi nari nabuze ibitotsi ninjoro nka saa 10 saa 11 saa 9 njya muri messages staremezwa abona requests sinzi ukuntu I kept scrolling manuka mbona umuhungu wandikanye kinyupfura ndakubwiza ukuri nanditsirwa n'abantu benshi the lots of people that write ariko none umbona mu umuhungu wandikanye kinyupfura avuga ngo guhaye ngo ndumuririmbyi I need your help I have some songs can you please listen to them nabimba hari cyo wamfasha nago yaje gutyo gusa avuga ibyo gusa ibindi yavuze ngo hi mfite ibihangano can you listen to it so mitan clicking aho kuri link imwe njawo ndirimbo you think it will ring numvise voice navugan what 2021 yumwana koze ndirimbo like this no nanugo nakomeje kumva ibindi nahise nsubira kuri Instagram muri inbox ndamwandikira myself ngani hi sanze warambuze kera shize iminsi ariko please write to me unyoreze ndirimbo zawe umva anyandikiye nibwo nahise mbona ahubwo afite indirimbo irimo I'm good yeah nabwo nyoheze indirimbo za kuri email nibwo nahise numvamo amasomo I think mbari agiye kuyisora nabwo I was like it's I think nabonye ayisoye cyangwa agiye kuyisora some one of the two nibwo nahise mbwira ni indirimbo nagirangiye tugomba kuyirangiza yeah so naho byavuye nuko twahuye that very day I think byageze nankandikiye nijo saa 10 z'ijoro mu gitondo saa 1 saa 2 aransubiza I remember I was driving ja muri control nanicaye mu modoka ndamubwira mpa nimero yawe ndamwihamagarira myself bitadupanga n'ibindi the rest is history Yeah. Track no niri hano hanze yasotse abantu barimo barayibona ngirango mushobora kwishaka murabizi yuko Uncle Austin yagiye afasha nabandi bahanzi benshi batandukanye haba mu buryo bwinshi butandukanye ariko niyo bakoranye collaborations murabizi ko zikunze kubakura yo urabizi breakthrough ya Buravani Bruce Melody ba Juda Muziki Adolphe ni benshi cyane ngirango yagiye afasha kuri collabs kandi zikabageza ku rundi rwego itrack ndabizi neza nashidikanya ko nayo mwishatse mukagenda mukayumva muraza kumva ifite uburyohe budasanzwe ari nayo mpamvu nshaka kubasaba kugira ngo feel nayo adufatira amanota yayo nayo umuse nawo muyiririmbaho gatukujya mwumve n'ijwi rya mutagira ngo ni ubuhanga bwo gucuranga gusa
ngeze mu rukundo nicara neza fata amasomo owa ingwa ya mesa biri uzambwira icyo uzungukamo uzakumbura amahoro uzarada n'amajoro uzifuza kubibamo inshuti beguho utose umuseko every night izo memori ziragusura niyo waha umunota ubu uhagije zikakusonga be careful umutima ukunda umereka vuba be careful uko bitangira siko birangira be careful umutima ukunda umereka vuba be careful uko bitangira siko birangira every night is a memory ziragusura niyo waha umunota uhagije zikakuzonga be careful umutima ukunda ukomereka vuba be careful uko bitangira siko birangira nibigenda nk'uko ubyifuza sometimes birangira wicuza you better get ready for that yaguta imihanda bahora biri zuwariri They don't love you, it is what it is Hakuna muri babiri They don't love you, it is what it is If you're right or die Nabisize inyuma Turi mu nemba Nabisize inyuma Every night Izo memories ziragusura Niyo waha umunota Uhagije zikakuzonga be careful umutima ukunda ukomereka vuba be careful uko bitangira listen up listen bivemo umutima ukunda ukomereka vuba bivemo uko bitangira siko birangira bivemo umutima ukunda ukomereka vuba be careful uko bitangira siko birangira every night izo memories ziragusura niyo waba umunota uhagije zikakuzonga umutima ukunda ukomereka vuba be careful uko bitangira siko birangira Wow! Hey! Perfect combo. This is a nice song, man. Thank you. I like everything about this song. Uburyo ikoze iraryoshye cyane kandi none umuntu ahita ayifata vuba vuba. Umuntu ahita ayifata vuba vuba kabisa. Jumano yo yanditse? Yego. Nuvuga ngo ufite ubuhanga bwo gucuranga kuririmba no kwandika. Is that good? Indirimbo zenda fite, I wish you guys to listen to that. Aba kandi abaye atari influence runaka cyangwa ari ibintu akoze nk'inshuro imwe, urumva ko ikaramu ye yagana ahantu bandi bo umuntu batangiriye aho batangiriye. Aho batangiriye ba Mike Kayihura ashobora Baburavani, urumva ni fresh kabisa. Kuka Zephyr ubwa mbere mbonye umuntu witwa Firi wa Danje umubaye batatu nyuma yanjye nta wundi nakabonye ngewe na Rutaya hari habaye mubaye bane Phil Collins Rutaya Phil Peter urabaye na Phil bone sha ni fresh kabisa komerezaho nyuma yuko indirimbo isohotse Phil hari ama feedbacks umaze kubona akwereka yuko ibyo wari warifuje muri career yawe bishobora kuba bigiye kuba narazibonye nyinshi feedbacks nziza ko byahereye ku TikTok abantu baranze barayikunda mbere yuko no kuyikorera record aka video nashyizeho karazenguruka ahantu hose ku buryo ndeba ukuntu abantu ka trendinze mbere ndavuga ngo byanga byakunda abantu bayikunze mbona reaction n'undi wese ugerageje kugapostinga nk'abona abantu bakakunze
biba ngombwa ko ndi coding ubwo rero byampaye feedback na nyuma yuko isohotse hariho feedbacks nziza zigaragaza ko abantu bakunze ibi bintu nanjye bimpa courage yo gukomeza ndetse bimpa na confidence yo gukomeza gukora ibintu biturutse muri jyewe cyane okay kubona appreciation ya Acoste n'umuhanzi dufite bamaze igihe kinini muri uyu muziki cyangwa muri entertainment muri rusange ugeze umwana mu maso uramubwira uti merci bivuze haba arimo akabazo kubera ko ikintu Austin abakoze nk'ubu ngubu abantu abandi bantu bakwapreciate ariko hari ikintu tubona ko ari ikintu ndashidikanywaho cyangwa byakunduye tuvuga ngo niba umuntu umaze igihe mw'ibi bintu ashobora kumva ibintu byanjye akavuga ngo hari ikintu kirimo cyangwa byakunduye tuvuga ngo noneho ibintu biragoye ko haza n'undi nyuma akakubwira ibintu biri negative uzuvuga ngo ya nzi umuntu nyine ubizi wumvishemo koko ikintu nabwo maboko meza dore asanzwe ari n'umu manager nuko agasinyatire se arategeye umaze kuba nk'uwa 67 na 7 uri kubisaba ko asinyatire rwose umaze kuba benshi You never know. Yeah. Wabyigaho kabisa. Ese harakandi karirimbo wowe nawe muziranye ushobora gucuranga mukaba mwaka karirimbo ko ngiye umuntu yazanye gitari ndabyubaha. Tuba tugomba kwibyaza umusaruro kabisa. Harakandi karirimbo muziranye wo mwaririmba nuko muri babiri. Cyangwa ko ahitemo wowe uraza gushiramo ama BGVs cyangwa uri adapter tu. Nacho bitwa. Uzimba nka close cyangwa se ugongo kona. Close. Oh baby. Love, you know, too much kiss, you know. It's a beginning every day, and that makes me love you more and more, more and more. We're going to go on a bed, we're going to go on a show, we're going to go on a show. I swear my love, I'm going to go on a Yeah.
wakino urakoze cyane wakino urakoze nawe wakino Yeah, Uncle Austin Sena Philemon track yawe yitwa Masomo nakomeje kubona abantu batwandikira muri comments batubwira ngo iyo ndirimbo ni nziza mutubwire izina ryayo n'abari n'abari bizere ko rero mwagenda mukayishaka yitwa Masomo iri kuri channel yande ya film channel yitwa Philemon Philemon ariko ifite space hagati ya Phil then na Emon ntabwo barakubwira yuko kuri soma biri kugorana se bagiye babimbwira ariko ariko ntibashaka mwite Philemon ari ibi tuvuge gute muri make Philemon twiyeranje kuko ngenda bize experience na zina rigorana ahubwo twiyeranje turivuge gutyo cyangwa tujyo ni Philemon Philemon yego Philemon biroroshye wari kwa tugomba kurifata tugomba kurifata na zina rigorana ngo King James yari yabigeze kumbwira ngo ngo umuririmbyi witwa King amazina y'abaraperi Jide Braka zina ntabwo rizafata kabisa zina rero bana ni ibikorwa nicyo kintu cya mbere ese amakuru ya Linda Montez Linda Montez actually umunsi nguvuze aya makuru but ashize amezi Nathan at Angaya, I think it's between 4 and 6. Yam menyeshije ko agiye kubahagaritsa umuziki for a while. So amaze iminsi atari gukora umuziki, afite impamvu zari personal. Ariko she basically put a pause on the music career for a while. I think she will come back into it later on. Ariko nibyo yamenyesheje aransaba ati mwumve and I did listen to her. Yeah. Muziki yari wahagaritse. Ubwa mbere ibi bintu Agosti nabivuze. Linda Montez. Iyo utabivuga nari kubyivugira uzama ati kongera. Urayagize amakuru ntiwamenya ahantu mba nayakuye urawe ngira ngo Austin nabirebye avuga ati uyu muginga impamvu abimfashije yafite wakintu ehara kabisa hari umwe mu nshuti zanjye zidukurikiye Imana imbabarire sinzi ko wenda ashaka ko mbivuga yitwa Rugaju Rigani arambwiye ati uwo mupeti ararenze kabisa akomereza aho ngaho ni umunyamakuru wa danje nanjye mfana Rigani Rugaju Rugaju yisize insenda ubundi nabonye ko ibintu byakomeye umunsi yaje hano mu kiganiro afata akagura agakira anaravuga ati umukinnyi ukabona ko aravuga ni wa muhungu ugiye atangiye urubuga akajya afata akanjyana yavuze ntiwajuje kabisa nari ahantu bazagucikira kubona umunyamakuru ubundi dukoresha umuhogo twe yageze gutya tubundi Peter ukuntu umukinnyi agira gutya ikirenge ukabona ko ashyiramo n'imibare n'iki byose ni umuhanga cyane big up kuri Rigani n'abandi bose badukurikiranye muri kano kanya ari nako tugenda tugana ku musozo w'ikiganiro muri rusange rero Austin wakoze cyane gupushinga iyi mpano ndumva ari ibyo ngibyo twavuga usibye wenda nk'utuntu tuba turi muri showbiz duke wenda umuntu yaba ashaka kubaza niba hari utwo twe ufite Rurema no kumubaza ibibazo n'undi bijyanye n'umuziki ni ndirimbo kangana rero ukoze filime amasomo ni ndirimbo y'umunani uzisohora se nzi ndazisohora ariko na keshi itandukaniro ririmo n'ingiyi najyaga nzisohora zitagaragara zidafite amashusho ariko ntabwo ariyo nzibanza ifite visualizer ntabwo se filime mugani ko ubanza nta promo yakoraga filime ngo hari indirimbo ugeze kujya gusohora yitwa Ngoto nabonye basohoye amasomo ndavuga ni kanjyemo gato ati muhanzi hano mu Rwanda munini aramwicaza imodoka aramubwira ati wa gahungu we rero ibintu byo gushaka gusohora indirimbo ariko reka tubivuge no mu mazina bati Bruce Melody yaramwicaje mu modoka ati kakubaye indirimbo n'uyisohora icyo gihe indirimbo yitwa Celebrate igiye gusohora ni amakuru ngo arashya
I am good. Atari byiza kugira pressure ikindi na amashusho yari ifite n'ubwo nta ifite uke yambwiye ngo ntuje kuri pressure ngo usohore indirimbo n'amashusho adahuye nayo kumera ko gusaba ariko kugira ngo yakunzwe kuko nayo nayo nashibanze gusohora TikTok yayo nimba yangiriye nama ka nange n'ubwo ndayireba nkabona nibyo kuko indirimbo none aha n'uyumvise yumva ko igifite umwimerere wayo nta kindi kintu nabivangiyemo navuze ngo it's never too late ibyo niboneka nzayiha amashusho ayikwiye nibyo yagufashije twaganiriye cyari waducurangira aho kanaturimbira aho gato kuri iyo ndirimbo twumva ukuntu imeze I'm good This is crazy ukuntu nange ukwese Sindagura Benz na nubwo umufukuru nzura kenshi amadeni ni menshi na sweetheart ari kumbura kenshi but I don't stress myself avuga ko kubaho ari rimwe so I feel good and cold, I'm good. I'm feeling good, I'm looking good. I'm good. I feel alright, yes, I'm alive. I'm feeling good, I'm looking good. I'm good. I feel alright, yes, I'm alive. If it was of yours, then she's ours. I only want to be happy, I just want to have fun. Oh yeah, yeah. Nubwo naruha mbere, ariko sindi nawe nahoze imbere. I always choose to celebrate. So I feel good, I feel cool. I feel good and cool. Yeah, I feel good, I feel cool, I feel good and cool. Yeah, I'm good, I'm feeling good, I'm looking good. I'm good. I feel alright, yes, I'm alive. I'm good, I'm feeling good, I'm looking good. I'm good. I feel alright. Yes, I'm alive. Yeah. Now, Sengewe, I feel pitted. Yeah. Now, you're doing very nziza kabisa. Ubwo twifurize amahirwe muri career yawe. Ndumva very ibyo ngibyo kabisa. Uncle. Yo. Why is this? Album yarumaga. Yeah. Why goes? Subji bokas. Undi jisi go akunze chira chari rasse duizante. Treasury. Rasse duizante. Ara han yabuze treasury akukara kozi. When a project to fit se afroga ko cyangwa Ikibazo cy'ubungu ibigambo bikora kurusha ibikorwa. Ko wamenye umuvuno se wawukoresheje. Kambere se umuvuno. Ntabwo nshaka kuwukoresha umuntu. Umuvuno wanjye ndashaka kuwubasigira. Uwitsikambo kurusha ibikorwa. Uvuga amatsane ku munsi shawo. Yitegeko ayo niyo makeya. Itegeko ugomba kuyavuga. None ngo ushaka gukoresha umuntu. Niko. Nawe ufite yafurwa ko se? Cyakora hari akarelement yambwiye kare yavuze karenze numvishe muri interview. Yavuze ngo ariko se ngo mwemwirirwa mubaza ngo afurwa ko ngo ni yande. Ngo ubwo ngo urumva ari umuntu uyikora cyane iyo uyivuga.
urumva I've seen it go around ugasanga inambara y'amagambo izi njyana Pastor Pia yikoze kuva kera nzi ndirimbo Pastor Pia produces kuva kera zimwe ni nyana zisohora ziri avanga gakondo na afrobeat ninsubira nkazibuka nzazikubwira uzazumva mako kantu ibi ni ibintu people think creatively bakabikora se niyo kuza kugo wende ubungu nubwo tatangiye kubihizina ariko ibi ni ibintu ntago bije uyu munsi ntago byaje last year byahozeho so we should n'ese urumva yaba igiye kugira nyirayo yaba iyuyivuga cyangwa yaba iyuyikora uyikora yego hanyuma nuyivuga agatanga ibitekerezo nabi nta kibazo maze rero ngo mu minsi ishize hari ibirugo byigeze kubaho udusoza nicyo kintu cya nyuma nshaka kukubwira umbwira icyo ntawe kivuga ko nayengera amatiko koko ngira amatiko koko reka kubwira akantu ka nyuma dusoze reka uri umunyamakuru ukaba ko ari umunyamakuru niyo mpamvu ugomba gukora comment ku bintu biba bizenguruka hano kandi wa showbiz mu minsi ishize ngo umubu wagiye mu bindi biremwa byo mu ishyamba ubyemeraho ko ukunzwe kugeza bwa hunyuze hose n'abantu bawona bakawukomera amashyi urumva urukwavu rwaraho ruti buretse gato uti birababaje kuba ufite amaraso ariko ukaba utabona amaso wowe ufite amaso ariko ukaba utabona uti iyo wari uzi ko ibyo biganza ukeka ko biba bigukomera amashyi ahubwo biba byenda kuguhanyiriza hagati hakabaho imbaraga z'Imana bikaguhusha ni ukuvuga ngo umubu ugira ngo baba bari kukomera amashyi kandi baba bashaka kuwukubita ngo bawinje umubu uravuga uti ndakangutse ndongeye ndabona urukwavu ruti icara wige hari igihe abantu bicara bakumva ariko ntibige iyo hari bicara ubungubu umubu ku muri aforoga ko ubungubu reka mbabazi umubu yaba ari nkande umubu ninde urukwavu kandi ari ngiri kubikubaza nanjye ndagutanze ndabikubajije aho ndasigaye ngende umubu ngende ndumva umubu ari afro none urukwavu ari gako urubwo rukwavu mbese nurukora gako hanyuma umubu ukaba ari afro uvuga oya bibaye ari uko nguko ntabwo umuntu yajya kwiha ubutumwa ntabwo ariwe wakitunga intoki ibuka ko iyo umuntu agutunze urutoki haba hari izindi eshatu zimutunze nawe zimureba avuga ngo ubutumwa bwaswase bugasubira muri eshatu ese wa mugani wanditse imeri ntigende bagusubiza gusa imeri andi senti muri kandi utaye fili hari ikintu wasaba abantu bari badukurikiranye se icyo nabasaba ni ukomeza kumva ibihangano byanjye nkurikira ku ma social media platforms nkoresha kuri Instagram ni Phil Amon official kuri YouTube ni Phil Amon hanyuma digital platforms ubwo ndavuga za Spotify na za Apple Music ni Phil Amon na hano mumwumve mu give him your time mumuhe amahirwe yo kumwumva I think you would love baramwongera amahirwe anko mbere yuko we tukubaza yego cyangwa hoya ngo ufite indirimbo na The Ben na Pasco ya dufite indirimbo nziza kabisa igeze ari utuntu hatubire dusigaye kugira ngo isoke ushobora nko gusohoka ryari utegereje producer wayo nago ari ibanga okay ni ibanga but we waiting for Lick is coming back to the country Lick azaza mu Rwanda yego hano makuru exclusives gus azaza ryari sereke ko yahoza avuga kuza azaza ryari wimbaza umunsi ahubwo mu ndirimbo zasohoka ku kwezi kutararangira uku kwa gatandatu so is coming back mu kwa gatandatu kuba mu Rwanda cyangwa azaza kuri iyo ngira agenda oya araje azamara iminsi ariko azaba hari yego
So ari producer bwari bwarigeze kare akajye. Ubwiburisha. Umvinzika. Numvinzika. Nagarika nibyo bro. Nge numvishe n'ejo ni mu gitondo nari ndimo numva track ya yitwa ibihe byose. Abana sha navuze ni biriya bihe byawe nari click. Ha. Danje. Uramutse umenye ko umuhanzi azahirwa akakwibagirwa wamufasha yego cyangwa hoya yego ibisigaye babimureba hari umuhanzi wari wabona ukicuza impamvu utamufashije oya ujye utekereza kuzarekeraho kuba manager w'abahanzi yego urashaka gushyiraho ryari icyo nacyo twari twagiteganyije ibintu byo kuba manager w'abahanzi nta myaka irenze ibiri ukibifitemo yego cyangwa oya ntago mbizi igisubizo ni yego cyangwa oya nde ako ngako ndakishe akura ki turi hagati y'iyo ngiye ako ndakishe nawe usanga umuhanzi utukana mu ndirimbo akwiye kubihanirwa yego cyangwa oya muhanga kuyumva ubwo ni hoya yi oya rwose niba batayishaka ntibayumve ntibayumve ya ndumva ari ibyo ngibyo mwamenya ko itukana gute batayumvise abantu bakunda ibintu bimeze oya urabyumva wagira amakuru ugahita urekeraho ntuzongere kuyumva urabyumvise rwose umumaro warangiye wo kuyumva ko nawe ikibazo ushyize mu bwenge bwinshi utangiye gushyira mu bwenge bwinshi kandi byagenda gute mani bamaze kuyumva ngo babwirwa n'iki kwitukana kandi ni ku cyumweru bro uzabukoresheje kwa mbere nibona hari amasaha ageze ya pasande ni atari yo nanga rero dusoresha ikiganiro nshimira Costin ndetse na Filemon ku mwanya wabo baduhaye nanakomeza kwibutsa kujya gushaka iyo ndirimbo mu kayire bayitwa Amasomo iri kuri YouTube channel ya Filemon na nshimire na Daniel Rema twafatanyije kubagezaho ikiganiro cyari kiyobowe na Fabros ndashimiye Fabrice na ekipi tekinike yabafashije kugira ngo tukibagezeho muri ubu buryo mwakibonye namwe mudahwema kudukurikira mwakoze cyane Sunday Choice Live nakagaruka n'izindi gahunda za Isibo TV zirakomeza naho ubutaha.